baramutse bamudutumye se nase bamudutuma kandi yarabuze imyaka ibaza umukobwa ategereje araha imyaka itatu icyo gihe bari bujye mu murenge ntibamubonye nase baba bamugutuma gute kandi ariko mwibuke ko hari igihe haba hari n'abantu bamubona nyine nicyo kimasa aha hari igihe abantu baba bamubona bakibaza impamvu turi gusinyuza uzawuzimishije ariko nyirwo nzashaka izindi ngamba nakonje izindi ngamba umuriro noneho uzatiki amazi ka amazi ataka ese ubundi nuwatsa nkawuzimya bizagenda ute mpaye ariko ganza uransetse hanyuma se murumva mumeze mutera ko ariko ni akazuba ibyo ntacyo bitwaye hari amaguru wagenze nayo se aya ni akazuba kenshi aha reka ariko uri na munini niyo mpamvu abantu banini bamwago nta banini kundusha oya ntabwo nanewe cyane da ntabwo nuko ndi gutera ko mujya ngo bisubire no ku kazi amakuru y'iminsi ujya he si aka kanya aka kanya ariko wowe aka kanya se ntigaguhagije njye mba numva twanagumana rwose mpaka binashoboka mukarara hano imigumanire y'uyu na uze wadutunga ukadutungira ingo ngo ni ibiki ibyo mvuga ni ukuri vesiti amakuru y'iminsi ngase njye kubera mba nari mumbwira amakuru nyine ashyushye cyangwa afatika amakuru ashyushye se ubwo duherukana ko twavugaga ku kibazo cy'uriya muhungu hari ikindi mbaza kubaza nyine aho byaganza bigeze ibyaganza yewe ibyaganza njyewe uko mbitekereza numvaga twapanga tukazajya ku murenge tukajya guhagarikisha ririya sabarye twebwe na raki sahari cyangwa ni raki wajyayo ibyo twe twavuze ubushize bwo gato twebwe kujya guhagarikira kugira ngo rakazabone uko asezerana na porofesa twebwe tukagenda nk'umuryango wese ese imyaka ishize ari ingana turashaka umuntu nyine ngo sinzi uwo ari we agenda ajya ku murenge ahagarike nyine ahubwo se dusanze we yaradutanze akagira ateze akajya kubihagarikisha ibizenda dutanze abihagarikishe si byo byiza ngire ngo buya yaradutanzeyo guhagarikisha ko yanze se yahagarika cyangwa yakomeza amasezerano kugeza we ntiyahagarikisha abo yagenda bitewe n'icyo agenda yararebye ko ibye bizakomeza akicara hariya ariko azi neza ko isaha n'isaha yararebye ko utahagarikisha arangije kudukontorora we nyirawe akareba neza agashyira ubwenge ku gihe ubwo akaba ari hariya nyine aricyo cyaza nka mbogamizi tugira azi neza ko umugore akiri uwe niyo mpamvu twe gute twari twibwiye twagakwiye kugenda tukajyagura tukagenda tukajya guhagarikisha dusanze ataradutanze waba hari uwareba ko yuko amubona cyangwa dutsinde dushobye tugatsinda oya ganza ndabona ko numva ari imbogamizi biragoye ganza agenda kubona kuba yaraje akaza agahitira hari amurura rugo kwa porofesa genda abona nta gahunda yari afite yo gukomeza ubukwe kweza kubukomeza ese ntaba tuba twarabimenye reka buriya we yagiye nko ni amakuru we yagiye gufata reka buriya yiciye kugira ngo yumve ko basabye na bose buriya nicyo cyamujyanye asa yabwira uwo raki yabanyemo na porofesa buriya nicyo cyamujyanye nta kindi nyine niyo mpamvu rwose shanga zigenda bikurikije twebwe tujye ku murenge twabimenye twasanga nyine tumenye ukuri kure natwe ntidusanga awe atarigeze ahingukayo twebwe dushobora gushaka ubundi bwe tukagisha n'inama n'abantu bakuru tubihagarika tukagakora uko nyine yagiye adahari ariko ndumva nanjye byaba ibyo bintu byaba ari byiza noneho n'abarebe y'imyaka yose bakatwemerera wa muganga bakamusiba mu gitabo kirangamo intebe ariko uzi ko ari byo baramutse bamudutumye se bamudutuma kandi yarabuze imyaka ibaza umukobwa ategereje araha imyaka itatu icyo gihe bari bujye mu murenge ntibamubonye ndetse baba bamugutuma gute kandi ariko mwibuke ko hari igihe haba hari n'abantu bamubona nyine nicyo kimasa aha hari igihe abantu baba bamubona bakibaza impamvu turi gusinyuza bakavuga ati nyir'ubukwe arahari
kandi twe tuvuga ko adahari undi byanze bikunze ariko aje gukopora bazadutuma twa mu midugudu nahe none se Kateri urabona igihe ganza amazi urabizi ko abandi bagiye mu murengera kagataha ya mubuze ibyo nabayobozi barabibonye bari bo basezeranye bari batereshe igikumwe siko bimeze none se shaka kumva ko niba kiragi uriya mukobwa yarasebeye hari bakamubura ubaza kuvuga ko umuhungu ahari yaba abivuga turutse he ninde se wabuze ibyo twagiye ariko tugomba gutinyuka nuko ngo niba tugiye mu murenge hagenda abantu bafite ibibazo bitandukanye tumva atari buri wese abafite ibye none sababwirwa ari iki kitujyana ibyo rero mbikana ariko rero nanone hagati y'uko yatanze impano ze n'abantu ariko izo mpano ko ntabamubuje kumva yarazizanye pe azizana ashaka umugeni umugeni ntiyaza kumutora none se azaturega ava ko twamumwimye ari we wagama ngenda no kugisha inama n'abantu nta n'ibiduhagama ari ibi cyane hari n'igihe umugabo yatari rugumba urumva akigendera agashira iminsi runaka kandi kuri ganze yararenze ntabwo yari akiburira ntabwo yari bwitwa umugabo atamwitwa se yatangiye umwana adakeneye umugore yaramukeneye ariko noneho uburyo umuntu wita umugabo wawe rega n'uwo mubana mva ganza ntigute ugenda udafunze hariya kuri geti ngewe ubwanjye nkaza akaba ari ngewe wifungira ubundi bimeze bite ngiye mu gikari nari numvise umuntu uvuze mu gikari ukaba ngiye kureba nyine rega n'inyoni zaba zivuga uhita ugenda wiruka ibyaro uri mu biti none se umuntu yaravuze ni gute wagenda udafunze numvise asakuje ngira ngo ni nk'umwana wenda uguye hasi niruka ngiye kumutabara noneho wari ugiye gutabara maze wumvaga nta bandi bantu bari mu gikari wumvaga bashobora kuba bari mu nzu umva ngewe ubwanyine naravuze ko ari ngewe uzakwirukanira ariko ubu ngubu ntubikiye akantu uretse uzaba ubibona nkubikiye akantu hari akantu nkubikiye rwose ni keza se ngo ni keza ariko waba umutesi wa niba ari keza niba wenda wowe gashobora kuzakubera keza simbizi ariko gategereza uzakabona ni keza njye sinumva ukuntu watageti ukagenda ngiye nkaza akaba ari ngiye wifungira ariko ubwo uri kubyumva nakuri nari ngiye mu gikari ariko n'ubundi niho narindi ntabwo nigeze ntindayo ntabwo ugeze utindayo ahubwo se namaze umwanya ungana iki ariya kuri geti ntarakubona ubona niyo ukimbwira ngo narwaga akanzu rero ndi muri tuwarete aho nabyuma ngiye mu gikari gutyo hanyuma mpita nkomeza aho njya no kuri tuwarete ari ese uragira unsetse cyawe kuko mbivuze se ntabwo ari uko gusa rega nimvuga no muri dushe urambwira ko wese ujya muri dushe ni ukuri niko byagenze ariko urasekeje rwose mva ngewe uretse ako kantu uzakabona nako reka mbireke reka nicejekere nta byinshi mfite byo kukubwira ubu ngubu ariko ntabwo byasubiye ntabwo bya ariko nuko bincitse ntabwo nakongera nuko biguci buri munsi se bibaye bwa kangahe kandi buri munsi ngo ntibizongera kubaho ngo ibiki ubundi najyaga mpita njyana n'urufunguzo najyaga ngenda ngahita njyana n'urufunguzo ariko rero nari nibagiye ho gatoya ubundi kutarujyana nibagiyeho gatoya cyangwa ushaka kunyiyenzaho oya ntabwo nakwiyenzaho ushaka kunyiyenzaho ubona uko watsa wa muriro wawe wambwiraga ushaka kwatsa oya na muriro ntabwo wahita waka muriro ubundi siteganya kuwatsa ryari ntabwo byari byaka ntabwo byari byagera aho ngaho nyine bizaka ryari ngirega mba niteguye n'uwo muriro nyine nzajya nkomeza nyine nkubwira ukuntu bimeze wenda uzagera hano nyumve wumve ndi ikibazo cyane numva si iki ese uwo muriro umunsi wakwakiye ari wowe bizagenda nyine nanjye uzawuzimisha iki ariko nyirwo nzashaka izindi ngamba nta kundi izindi ngamba umuriro noneho uzatsa iki amazi ko amazi ataka ese ubundi nuwatsa nkawuzimya bizagenda mpaye ariko ganza uransetse nyine ngewe nsigaye nkureba nkumvura nanshimishije sinzi iby'uburimo mubona nyine wagira ngo sinzi urimo witetera sinzi ibyo urimo ngo urumva bizagenda utubundi nawe guhereza ntabwo nari naremenya ariko ubwo
nyine aho babigana none mama nako bitoroshye ariko n'ubundi ubwo bizagira iherezo. Ubundi se wakigenda iherezo rikaba kugenda hakiri kare. Muri utarakwakira ari wowe. Kandi niko no kugira uzabona amazi yo kubuzimya bizakugora. Kamenegereje gatoya mbanze ndebe byerekeza. Aho byerekeza? Ese ubundi uteganya ko bizerekera nka hehe buriya ugereranyije inganza? Namenya ko nakubwiye gahunda ukuntu imeze ukaba utari wampa umwanzuro wawe. Ibyo wambwiye rega nta gaciro njye nabihaye. Reka rega nta gaciro rwose ntawe. Nta n'agaciro bifite urebye. Ahubwo wowe sinzi ibyo urimo. Nyine nta kundi. Utangiye nkuganiriza nkankaraki none yarangiye n'ubundi warahindutse. Byararangiye nyine ese ubundi wowe ntububibona koko? Ubu uragira ngo amaherezo azaba ayahe? Rezo ubwo bizarangira nonese mwakora iki? Nyamara rero reka nkubwire hari igihe sinzi uko nabivuga niba ari igikomere ufite niba ari iki hari igihe icyo ufite kitagaragara uzava hano n'ufite ikigaragara buri wese abona nk'ijisho hehe kandi mbaye mbikubwiye ijisho banyuyemo nk'ijisho ntabyo nkubwiye ariko nonese kugira igikomere ku mubiri kigaragara no gukuramo ijisho gusa n'izuru rya barivunereka imigambi none ikomeye mba bitoroshye sinzi ibyo urimo ariko ibyo nkubwiye ko itegura ako kantu nkubikere kandi igende ntacyo ubwo byose